nireza gutya rwumva arunama gutya nanjye mu ginyuma turumvikana yago ntago wakuri guvunika ndi gutabaza ku rukundo rwanye nagiranye n'umuntu muramuzi mwese si ngombwa ngo musubiremwo nagiranye urukundo n'umuntu bita Dumba ndetse mu propose impano pampa na gikotori ndetse n'ururabyo barabizi ko nateye n'ivi kandi barabizi ko tufite gahunda ariko agahinda afite ntago kabaho kabisa kuko naje kumenya umuntu ubiri inyuma wangambaniye ndamucumita ndamurongora nawe ahita agira ati nibyo yabiraza wallahi sibyo yago njewe namwikubitiye inyuma namwikubitiye akabuno ndakababaza urumva namwikubitiye akabuno ndakababaza nkagira uburende nkagira deshire urumva arunama ca bugufi ndamutera byanyabyo urumva aratakaraniha kurya kw'inkayenda gupfa sibyo mugira udushumi oya yagwa impamvu twatandukanye yansabye ko nyuma yaho narekana na Dumba kugira ngo nkomezanye nawe ndamukatira ndamunanira Plantini data twese wo mwijuru ndagusabye kuri inshuro ndagira ngo ngaragaze umwanzi wanje wungambaniye muri bwa bukwe bwanjye na Dumba ko impamvu ari uko tutakundanye ngo dukomezanye naramurongoye twararyamanye duhurira ahantu kuri KFTV mu mujyi data twese wa mwijuru ndagira ngo uhumugisha umuntu bita Dumba kandi namwumvisha ko ubukwe bwanjye nawe bwapfuye ariko data twese wo mwijuru ndagusabye kunkiza abana banzi bire kugenda bangendaho data twese wo mwijuru bigusabye ngo zaneza Kristo amen akozata Yesu we so nuvuga ngo muri iyi minsi ndi kugerageza ngo ndebe ko nagarura Dumba mu rukundo aze nongere mushimishire rwose mutere kugira ngo mwibagize n'abantu bose bagenda bamufubura muri Amerika kuko ndabizi ko ari hose bamunjyana baramupfubya turumvikana bituma nyiririmba iyo ndirimbo so nitwa Gasore Pacifique inyanja y'amahoro abenshi muranzi ubu ngubu rero nkaba naje kwiyakira hano Amazing Beach ku Mashyuza ni Rubavu hano Gisenyi ni ahantu heza hameze neza hari ifi nziza iryoshye muntu waba uturutse hagana ushaka kwiyakirira hano ku mazi ku Gisenyi kabisa ndakubwiye hano ku Mashyuza Amazing Beach nahanga urabona ko mvuye no mu mazi uroga hari ubwato urumva bukagutembereza ikiyaga cyose ebana antuka vraiment muntu utaziyakirira hano ebana unapoteza mujye mwishima mukiriho ubuzima ni bugufashe tuzapfa tubisige nzovugira icyo babwira nanjye nitwa Bahizi Venosti Nzovu alias Maître Nzovu nanjye ndi hano Igisenyi ku mazi Amazing Beach hano ku Mashyuza hano haba isamake iryoshye cyane isamake no ya mbere noneho bagukora agafiriti noneho bagukora ibyo bita micupu ibintu byose birahari kuko bakurobera isamake bayivanye mu Kivu bakayivanamo ihiye ugahita uyidama mu mavuta ugahita uyidama buri wese waba ushaka no gutembera mu kiyaga cya Kivu baragutembereza antuka vraiment muntu uturutse Kigali muntu uturutse hehe mu ntara zose zo mu Rwanda yakirira hano Amazing Beach ku Mashyuza ni imbere ya Brasserie Gato Kido. Yes reka nizere ko umeze neza udukurikirana umunsi ku munsi ukoze subscribe mu rushima cyane aho utarikora iyo ni mwanya kugira ngo uyikore ujye ubasha gukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye mu bice mu gace mwami byashuwe nemo nkokora mu cyo bigiye bitandukanye manywa nijoro izuba riva ndetse n'imvura igwa ndakora cyane kugira ngo ibintu byanjye bigende neza cyangwa akazi kanjye kabashe kunoga kagende neza cyane ndabemere cyane aho muba muri mudukurikirana umunsi ku wundi ariko n'abantu baba bakeneye enjoy dore ko ibinakwiye urya bavuga ngo n'uwimye apfa nk'uwiyahuye ibintu bitarimo ibyishimo nta buzima butarimo ibyishimo cyangwa kwishima nkubwa nti gomba kunyarukira no kuri Amazing Beach abari i Rubavu ukanyarukirayo kabisa bakifata neza hari fi nziza cyane imeze neza ubundi buri kimwe cyose bakajya gukubita neza ibintu ukabasha kugenda neza cyane kurikirana iyi video ubundi usobanukirwe na adresse uhamagara nimero zihari bakwakirane yombe bakakira neza cyane ndi kumwe na Kayusi Mr Kayusi cyangwa Satani afite amazina agiye atandukanye turi kumwe niwe tugiye kuganira kuri byinshi bigiye bitandukanye Kayusi umeze neza I'm good ndashimira Imana ni kuri za fresher nyene
kuri ya maribori no kuri ya mavangingo ateye ubwoba narenze Oya urwo hejuru subizi se nubibona se ko ndi nyira maribori uje maribori mu ntege nye meze neza uyu munsi urabona ko ndi proud kabisa umeze neza kabisa ku byifungo byawe no ku nyogosho yawe wahinduye cyangwa nimba n'isoko sinzi iyi ntuza bayita ngo iki wasokoje iyi modeli se iyi modeli bayita kasamutwe oya wara ko iyi modeli nyene nakasamutwe nyene tu ni modeli nyene nziza cyane sibyo ituruka hanze biri mu bintu bituma nyene abahungu bamodalingira bigatuma nyene abakunzi banje bankunda mbasureninga nyene bikagenda neza bakankunda nanye nkabakunda fresh ariko nyene hagataho imana imwe imisi ifite ibibazo byinshi nubwo nakupropose abantu hanze hanga abantu bakomereye nabi mu buryo bugiye butandukanye so ndi gutabaza ntago wakuri guvunika ndi gutabaza ku rukundo rwanye nagiranye n'umuntu muramuzi mwese si ngombwa ngo musubiremwo nagiranye urukundo n'umuntu bita Dumba ndetse mu propose impano pampa na gikotori ndetse n'ururabyo barabizi ko nateye n'ivi kandi barabizi ko tufite gahunda ariko agahinda afite ntago kabaho kabisa kuko naje kumenya umuntu ubiri inyuma wangambaniye ariko ufite abanzi benshi mfite abanzi benshi ewana nagapaki rwose basigaye baruzuye akantu babukazi nakahe uretse witonde gake ndamurongora nawe ahita agira ati nibyo abiraza wahaye sibyo yago njewe namwikubitiye inyuma namwikubitiye akabuno ndakababaza urumva namwikubitiye akabuno yago rwose naramusweye ndamurobora ndamucumita ndamurongora nawe ahita agira ati nibyo abiraza wahaye sibyo yago njewe namwikubitiye inyuma namwikubitiye akabuno ndakababaza urumva namwikubitiye akabuno ndakababaza nkagira uburende nkagira deshire urumva arunama cha bugufi ndamutera bya nyabyo urumva aratakarani hakurya ko nkayenda gupfa sibyo mugira udushumi oya yago impamvu twatandukanye yansabye ko nyuma yaho narekana na Dumba kugira ngo mezanye nawe ndamukatira ndamunanira Brantini ndakababaza yago ntarahava reka ntarahava aho ngaho ni ikintu nashaka kumvisha abantu badukurikiye niyo mpamvu mpise ninjira mu kiganiro iyi mbumvisha iyi audio cyangwa irijwi cyangwa iyi voice ni iryaho cyangwa si iryaho so iryo jwi ni iryanjye yego kandi nta kibazo kibirimo kubinyumvisha cyangwa kubyumva ariko hagati aho ngaho sori gato mbanze sengere umukunzi wanjye uri hanze Dumba nawe binamugireho anabyishimire cyangwa bikunde data twese wo mu ijuru ndagusabye kuri inshuro ndagira ngo ngaragaze umwanzi wanjye wangambaniye muri bwa bukwe bwanjye na Dumba ko impamvu ari uko tutakundanye ngo dukomezanye namuroboye naramurongoye twararyamanye duhurira ahantu kuri Cafe TV mu mujyi mushyira ahantu muri corridor ndamutera kinyuma runama rwose mana yanjye kuba ubukwe bwanjye na Dumba bwa failinze ntago ari ku mpamvu zanjye mfite abanzi benshi bangendaho kandi data twese wo mu ijuru ndagusabye gukomeza kundida bano banzi bari gukomeza kungendaho nubwo bagenda bansebya ngo banciye amafriyeri ngo baragapanuye musigaye ninera aho ngeze hose data twese ndagira ngo mpere umugisha uri ya muntu rwose uri kungendaho ntondagira nk'inzozi uri ya mupfu rwose ngo ni yago yantandukanishije n'umukunzi wanjye nikundiraga Dumba abyibwira ko twakomezanya mu rukundo ari kumwe n'umukobwa wita Dabuji niwe bari kumwe mu rukundo ngo ico bapfaga ngo nuko ngo atamunyarira ngo katanamubyariraga ariko ibyo ntago mbyitayo mana data twese bamwijuru ndagira ngo uhumugisha umuntu bita Dumba kandi namwumvisha ko ubukwe bwanjye nawe bwapfuye ariko data twese wo mwijuru ndagusabye kunkiza abana banzi bari kugenda bangendaho data twese wo mwijuru bigusabye ngo zaneza Kristo amen akozata Yesu we iri sengesho burya ryarengana ku nganje ryarenga kira giti cyavuga ko kuri isengesho ryawe ryaharenga kabisa kuko burya gusakuza cyane siko kumvikanisha ibintu ariko hagati aho ngaho ngira ngo harakantu uvuzemo ngo mukunzi wanjye ngo Dumba ngo badutandukanije ngo yagongo na Biju ngo na Dabiju ngo baradutandukanije oya bavuga ngo kudanibwa byororega cyane ko hari abantu batabizi sibyo nose bayobowe yuko yago na Dabiju bari mu rukundo banakundanye ubu se baje kwitaba ubuyobozi bari gupfa ibintu by'imitungo ndetse no kuryana ibintu rukumva babishinye ngo bari mu urukundo rwanjye na Dumba rukumva naje kumenya ko ari yago yarusenye ni nawe wangambaniye ni nawe wabigiyemwo kugira ngo ubukwe bwanjye bufailing none se njye natereye ivu busa
impano namuhaye ya papa na gikontori byapfuye busa erega bajya bavuga kudanembwa byorora imisega reka mubaze ikibazo cyanje cy'amatsiko kimwe mfitiye amatsiko muri aya majwi yawe nshyize hanze numvikanishije nakuye kuri IG ya Yago ya postinze niho nkuye nakuye kano ka video kara ka video ndaza gusaba cameraman aza no kugashyiramo muri aya mashusho aza kugacishamo uravuga ati namuteye Yago wamuteye ryari wamuteye ari kumwe na nuriya batandukanye Dabiju cyangwa byagenze bite so no kuvuga ngo urabona ko Dabiju na Yago bari mu rukundo sibyo kandi urabizi ko nanjye nari ndi mu rukundo kwa Dumba sibyo none icyo gihe yari amfitiye agashari Yago kubera ko twari tuziranye twamenyaniye ahantu mu mujyi kuri KFTV sibyo avuye muri shop tumvikana yaravuye kuzana ibintu nabanje gusangira ariko ntago twabanje gusangira ahubwo nuko twe tuhahuriye musanzwe muziranye tuziranye nyene bisanzwe hano kuri Fern Hotel hano hirya sibyo niho hantu twamenyaniye tujya no guhurira mu mujyi sibyo none uburyo ki yaje gukwepa umukobwa bita Dabiju akimara kumwita ijisho kuri KFTV yarambye ati ngo Kayusi ngo bitese ati ni byiza tunese mane ngo urukundo rwawe ngo nadumba ngo nta family rugira ngo hasaje tukikundanira ngo byago ngo byadumba ngo kabivaho turumvikana uriya mukoboyi rero naho byeti rero ibyo bintu si ngombwa kwivugira ngaha mu muhanda sibyo ngo reka ngende tuzavugane kuri telefone ahita yongera arambwira uti basi reka mparike imodoka hano gato ngira icyo mwibarize ati nta kibazo yipariye umukobwa bita Dabiju yamushize mu modokari asigana brotsi inzugi kugira ngo adansoka kugira ngo ataza ngo anatwumve ibyo turimo sibyo yaramanukanye ahantu kuri koridoro aramfata aramanukana sibyo aranjyana mu koridoro nyuma y'inzara nkwepesha gatonya turamanuka gake gake tugimara kwamanuka yarambwiye ati mani ngo gene nagukunze teko se Yago ko batabizi kuri umutinganyi kandi ngiye bakabizi ko ndi umwami w'abatinganyi nakuyeho babizi nabyemera ega ni hormone navukanye yibyaye kibira kiri gata muzafata uko mumbona muzanyakira uko mumbona sibyo none se uragira ngo nawe nkurobore se uragira ngo nawe nkupfumure nibyo ushaka toya ntago ari ngombwa ko mfumura ngo ariko nanjye wankubitiraho nkumva uko bimeze kuko ngo barambwiye ngo ufite ngo boro ya danje ngwiresha gutya ngo nziza byatari ngo ipfubura bapfubye okay sawa ti bro yarunamye umukoboyi ndabwira ati uzambabarire ntuzabigezeho Dumba ndabizi ko mu inshuti sibyo sinshaka ko binajya hanze bino bintu sibyo ibyo birarangira umukoboyi naramwunamishije sibyo ndamuhenesha ndabwira ati unama gutya amanika akaguru hejuru gutya urukumva arahenereza gutya urukumva arunama gutya nanjye mu ginyuma turumvikana Yago yarunamye gutya akabuna gashira inyuma nanjye mujyaho nanjye mujyamo ndatera byadanje ndatera fo ndatera byadanje uko namuteraga niko numvaga niha ngo ya ngo aho mani naramuteye bivuga nk'inyanja urukumva akabona ndakarobora ndakamenagura turumvikana ndamutsibura nkagira burende ndetse nkagira deshire asubira mutsavuze ko umubeshyira akajya gukurega bumbeshyira iki se kurega ko uri kumusebya ko arega igiki uriya ni watedi nawe abahemukirana besha bagambanirana beshi yaramemukiye ananya n'urukundo rwanye na Dumba atagambanira turumvikana ni nabigize akabanga urukumva se wibuke ko tugihura namubwiye ati bino bintu birangirira hangaha ntihazagire ahandi hantu bijya ariko kubera ubugome yankoreye reka nanjye mene ikibyimba mene umuceri urukumva se ikibyimba kimeneke ntajya kwiyaroza ajya kwa makusa sibyo nta tegeko rihari hano ubutinganyi nta niri hari byemera turumvikana urukumva kandi nta kosa nakoze ryatuma ngewe mpanirwa hormone zanjye z'ubutinganyi navukanye turumvikana ariko iyo umuntu agusuriye nawe ntumusurire abazi ko nanyugira reka Yago munere atazongera kwita umuntu wa danje turumva baranenye mu muryango babitanga iki barumbiye umuryango babitanga iki bagiye bavuga ngo nta rugo ruburi kigoryi nawe uremera ko ikigoryi je ntago ndi kigoryi niko numva babivuga ngo umuntu wananiranye mu muryango ngo ni igicibwa ngo ni igicibwa mu muryango je ntago nananiranye umuryango wawe wifata gute cyangwa nawe waraguciye byararangiye wariyakiriye jewe kunca cye kunyanga ni naho umugisha wanjye sibyo yes uwanze kuvugwa yaheze mu nda ya nyina kandi uwanze gupfa yaheze mu nda ya nyina turumvikana baraguciye ariko mu muryango ari nge wabwiye ngo bambyare turumvikana
barishimishije nabo baraterana baracumitana papa na mama. Niyo mpamvu ngewe nta mpuye nifitiye, nta nicyo mfite cyo guhomba. Kumeze nk'umuntu wihebye, ikibazo ufite n'ikiye mu buzima bwawe? Oya, ikibazo ufite ni cyo ko bangenda mpura n'abantu b'ikirumira habiri bagenda bantiranya ku bandi, sibyo? Bakamvugaho utugambo ngo tubuno ngo baraduciye ngo amaferiyeri ngo baramupanuye ngo asige ngo nambara pampa. Nese niba nzambara birabareba. Man, inyo ziri mu kazi 10. Paratini rero muri amajwi yawe hari indi posteri twafashe na Yago turumvikana, ndagira ngo nawe nyikwereke kugira ngo n'ikindi gihe imeze gute. Hari posteri twafashe rukumva agasa n'uca bugufi gutya, sibyo? Urumva se ahita amanika akaguru gutya, urumva nanjye mujya munsi kwaje kumva ndamutera kwaje uko mutera niko yanihaga niha nk'inka yenda gufa, urumva se ariko nyene ibyo simbyitaho byararangiye, urukumva ubu ngomba kwikiza agahinda bro. Naramucukuye ndamuswera ndamurobora asigara yihakuya ngo kubera icyo bishyira hanze, nimba ibyo bintu ko numva ari amabanga, kubera icyo bishyira hanze imakaniranya n'urukundo rwanye na Dumba ubwo rwanjye bugafailinga bugapfa. Icya kabiri, hari abantu bavuga ko ufite ikibazo mu mutwe cyangwa ufite depression, ni icyo bababwira? Depression ubwo nazitewe nabo, ikibazo mu mutwe nta wandoze ngende muzima, turumvikana urukumva. Kandi ikindi bajya bavuga ngo imbwa zimoka ntizijya zibuza imodoka ari gukomeza kugenda, urukumva. Kandi buri mbwa yose igiyemo kugiye witera amabuye nta n'ikintu na kimwe wanageraho. Nibakomeze bavuge rero, bazamara inkwi bahore botse ibiringiti banabiteke, ariko nta kintu bateze kunkoraho na kimwe. Ngewe ndinzwe n'Imana bro. Ndinzwe n'Imana. Platini rero wowe wamuvugagaho iki ko wari kuvuga ngo Platini ngewe muheruka hari Kimironko ahantu bita muherukano hano kuri Kimironko umanuka hafi na Kabeza bita kuri Hotel Teke, sibyo? Turi kumwe turi gusangira akantu, sibyo? Kosi yarari kumwe na Marika Murinzi wa mugore we. Nta nubwo bari bwanakore n'ubukwe mu propose, baye bakiri giteretanya nyene bagikaresanya bagishimishanya bakiryaryana nyene byabubwa nyene byawo ibyo ni ko baryaryanyaga. Ega impamvu ngewe mvuze ko baryajyanaga, nese ntago wabonye ko yanateye n'itakinyendaro akabyara n'umwana rwose utari we azi ngo nuwe. Iki nama namugira Platini niyo kuva muri buriya bugore akaza mu butinganye tukamupanura kabuno tukamwiza tukamuca amaferiyeri kakahora kavuga nk'amazi y'inyanja ngo shwa akajya mu batinganye se. None se ko aribo batagira ingaru, nibo batagira ingaru kuko n'abatinganye bashwanye n'umugore we baratandukanye. Gute umugira inama kujya mu matinganye, ahubwo bakamugira inama yo kwitonda cyakazashaka undi cyaka. Iyo nama nayo mugira inshuro nyinshi nago yigeze yumva. Platini ndakubwiza ukuri nama nuko wakwizina mu batinganye tukagwa kukinyuma nawe tukagwa kukinyuma, nawe ukamakani nkagutera nawe ukanaterwa nkagucukura amaferiyeri rwose nawe ukambara papa nk'abandi ukazajya ugenda rwose wirangirizaho. Ni iyo nama nakugira kuko nutava muri ibyo bintu urimo nawe uziyuhakuye uvuga uti barampfubije n'ukuri kw'Imana. Kuko bari abagore wishinga n'abari abakobwa nuriya mutungo usigaranye bazawumara neza bagusigaranire bogisa rwose usigare rwose wiyuhakuya. Ikindi ngo hari abana hari umwana w'uruhinja wabyaye uramwihakana, ibyo urabivuga hehe? Abo ngabo niba abandi bagenda basebya umuntu, ntago ngiye nateye ndakuva nakavuka, nahoze nijyamaniraga n'abahungu kuko ngiyewe n'izoromoni navukanye ngiye ndaterana nkanaterwa nkuko babivuga. Bari abagore baza banshinja impinja nukugira ngo banyitunireho banyage n'agatungo nari mfite, sibyo? Kwa kundi ubona umuntu umwishimiye. Erega mani ngiye baranankunda abakobwa n'abagore, so kuvuga ngo nabati bakunda ukabubanga ukaba warabatengushye nuko mfite ngo nyene igitsina gabo kinini ngo kiza ngo gifite ngo vibe ngo gifite ngo ubukana ngo gifite ababibyiwe n'iki se kandi uri umutinganye. Ntese si byavuye kuri Yago yagajya kubwira ngo nibyo koko ngo umuntu bita ngo Satani kayusura muzi ngo yego ndamuzi ngo ndamwumva ngo yaguciye amafriyeri ngo afite ngo boro nini tingwa arayifite, noneho yagahita bibwira abantu bose bahita babimenya ngo ngiye ngo mfite ngo igitsina gabo kinini niba gifite ndamaze nyine, sibyo? Ntawe nagitiye n'Imana yampaye, turumvikana. Ubu nk'umukobwa aramutse ashaka ati ndagukunda ndashaka guhinduka ukava muri ibi bintu, henda no mukirekaze wenda afite amafaranga ukaza ukambera umugabo tukazabyarana yakwikundiye akaguhindura, birashoboka ko ushobora kuva muri ibi bintu cyane ntago byashoboka? Hari ikintu abantu bataramenya, amafaranga ntago ari yubaka. Ayo mafaranga ashobora kuba yaba yafite akatanyara nta mavanginga agira, ari ikibasi rwose yarumye ameze nk'umwinda ushaje. Mwabakobwa mwe mwije gucimyeyo koko nimba mwarabona mutakibona abagabo mugahita mutwitazwa ngo abatinganye ngo dusenga ngo twarayobotse ngo mwemera se na za perezi niyo twakogana ntago namwemera. Mwemera gute se? Amafaranga se nibiki wama wandatiranje ntabonye nafite, sibyo?
amafaranga mfite arantunze araciritse nibyo ariko ntago nakwiteza inyo z'abakobwa inyo zacu ziri mu kazi uziko bya bintu bikaze warasisiye neza wanambye kubutinganya ntago mbuvaho gutese kireka nimufata urusasu mukarundasa mu bwonko cyangwa mu mutima nkavaho kandi nabwo amaraso yanjye yanabakurikirana buriya indirimbo numvise waririmbye ubutinganyi ntarasoza ikiganiro ntago ndi butinde mu kiganiro sindi bukoze ibintu byinshi iyo ndirimbo wayihimbye ugendeye kuki ikindi cya kabiri ni wowe icyo gitekerezo wakitekereje cyangwa harabakugira inama so nuvuga ngo muri iyi minsi ndi kugerageza ngo ndebe ko nagarura Duma mu rukundo aze nongere mushimishe rwose mutere kugira ngo mwibagize n'abantu bose bagenda bamufubura muri Amerika kuko ndabizi ko ari hose bamunjyana baramupfubya turumvikana bituma nyiririmba iyo ndirimbo iravuga ngo dutangiye weekend mvuye mu kibada ndumva ngurumana ndumva shaka kukumasa ngaho fata ico kimuri udusange mu buriri ryuri menge singuha gahenge jewe mu munota neruduturijana shaka ko twemezanya bagute mu dupampa tumba nkundu kunuruka inyuma ukazusunika nutakanda kuzimya kunyima wanabyicuza kuko buri saha bandimo ndaka nagusanga mu nzozi kuri finga zinsazi biswi na dekati gudufata we n'umubandi jewe mumunota neruduturijana shaka ko twemezanya bagute mu dupampa tumba nkundu kunuruka inyuma ukazusunika nutakanda kuzimya Yampaye nka data iyo ndirimbo rero ndagira ngo rwose ari hose mugereho Imana izamfashe no ndirimbo Dumbi mugereho rwose azayisereburire rwose afata akaburushete afata akabyeri izere ko ari Dumba wenyine ndumva indirimbo nta wundi yakora ku mutima utari Dumba yakora ku mutima nubwo abantu benshi bayikunze bakayifuza imbogamizi igihura nazo muri imihanda ubugendamo ni igihe cyigeze guhura n'imbogamizi cyane ikibazo ukahohoterwa cyangwa bakakubangamira ukabona ko bakubangamiye cyangwa bitewe n'imiterere yawe cyangwa bitewe n'ibyo ukora byo gutinganya so nuvuga ngo muri iki gihugu cy'umusaza wacu Excellence Paul Kagame ntago yigeze ashigikira amafuti cyangwa ngo yishigikire ihotera mu buzima busanzwe sibyo ibyagiye binshikira ibyagiye bimuhotera ni ibintu bito biraho ngaho byo kuvuga ati ngo dore cyagitinganya ngo kiragiye uri kumva hari n'umuhungu wigeze gushaka kunkunda duhuriye ahantu ashaka kumfata ku ngufu ndamubwira ati bro wanyibeshe ongeye ntabwo ndi umukobwa ndi umutinganyi ndongora abagabo bagenzi banje none se tingiye ubibwiwe n'iki ko naramutinganye kumbe muri abatinganye mubikora byihishwa nari nzi ko ari ba DJ Brian nari nzi ko ari bayago mubikora nari nzi neza ko ari bagasuku na bajakati mubikora kumbe hari nabandi babari inyuma bakuru ubutinganye nawe n'umutinganye kuriya no umutinganye rurundura karuhariwe barabizi rwose ndakubwira Nese sinya mbabona njya mbabona bajya banyoreza utuvideo bambaye ubusa bari no kwikinisha ntago nkubesha ngewe yari yagutetase oya nyoreza utuvideo gusa mbwira ko ari mu kazi ariko ngewe muri kumwe kuri inyuma jewe ndi pedeo ku rwego rwo hejuru ntabwo nabo oya jewe ndi umwami w'abatinganye kumbona birahenze usibye umuntu wenyene wambonye yago nantuze na Dumba nibo bantu bonyene babonye ubwambure bwanjye sibyo kubera ko ari bo narongoye rwose nkabaca amafiliyeri rwose nkabaturitsa n'imitsi kavuga rwose bakagenda rwose bicwa n'ikirungurira rwose ndakubwiza ukuri oya ibi bintu rero ndumva bikomeje kugorana kuri imihanda cyangwa mu kuntu biba bimeze nkuko namwe mugenda mubyimvura cyangwa mugenda ko Kalisa byivugira no mu biganiro byiwe kayo turi gusoza ikiganiro cyacu hari ubutumwa utambutsa hari abantu uri bugenera ubutumwa hari abakwemera n'abakwanga ubona abagukunda ari bangahe kwijana abakwanga ari bangahe kwijana tunasoza ikiganiro cyacu ku bwanjye abankunda ni nka 60 kwijana abanzi nibo besha ariko nta butanga Imana kwiheba kandi abo bose banyanga nuko bankunze babuze naho bampera bagira ngo nzabaca amafiliyeri bagira ngo nzabashimishe ku rwego rwo hejuru jewe ndi umwami w'abatinganye nta naho muzigira mumbona ngi ndahenze boro yangiri mu kazi kandi inyozi iri mu kazi 10 icyo nababwira nuko muri kure nk'ukwezi muracari nkibabi ku nyanja ntago muteze kumbona muribesha cyane
Kayi urakoze cyane ku mwanya wawe uduhaye, urakoze cyane ku busobanuro utanze. Ni Kirose mwari muri kumwe cyamabana umunsi ku wundi, ucece mu gace, ndabemera cyane. Ciao ciao.